urusaku rw'abakuvuga ni ifirimbi itera imana gukora no mu gihe kitari cyo gukora. Uzi ko mutanyumvise di, urusaku rw'abakuvuga ni ifirimbi itera imana gukora no mu gihe. Gerageza kuba umuntu mwiza, ubwiza saha mu maso. Ubwiza ni ugukora ibyananiye abandi, gukiranukiraho ibyaha biri. Le noblesse ibitakureba ukareba uruhande, ukinjira mu bikureba ukabica itegererezo, abantu bose bakagutangaho urugero rwiza. Aho utuye, aho uvuka, haranira kuba umuntu mwiza. Umuntu mwiza azasiga umwandu uzagera ku buzukuru. Umuntu uhinga mu kwe yirinda gusiba kugira ngo ataba ari kwihima. Shuti yanjye, ndeba hano, wowe wacitse ingoyi za Satani ukaza mu nzu y'Imana kugira ngo uzakomerere muri iyi nzu y'Imana, ukwiye guhora uha agaciro ibyo Imana yakoze, ugasuzugura ibyo itari yakora. Satani yakubwira turi kubona utakiri mu ikode, ugahita umubwira uti ceceka, ubu sinkirara mu kiraro, amina. Ugahita umwereka icyo Imana yakoze. Ubundi ibyo Imana yakoze nibyo bitwereka ko n'ibindi zabikora. Yakubwira ati ariko wowe uri kubona hari akazi ufite, umubwira uti ceceka, n'ubundi navutse udahari. Si wowe wahaye mama kunkwita. Iyo ukiranuka utura mu itongo ry'umwanzi. Iyo ukiranuka uriraho bavuze kuzicirwa n'inzara. Mana igira indangagaciro nyinshi, ariko reka mvuge eshatu dusenge. Iya mbere, Imana irarema. Icya kabiri, Imana iranyaga. Wese aho dutuye hari hatuye abandi. Aho utuye nawe uzahava hatura abandi. Ndanezerewe, nshimye Imana Data wa twese yandinze, hanyuma kandi namwe ikabarinda. Imana ihabwe icyubahiro. Umuhanga yaravuze ngo ibyo tubona ni bike, ibyo tutabona ni byo byinshi. Turashimira Imana iturindira ahantu hatandukanye. Turashimira Imana itumenyera ubuzima. Turashimira Imana ikora ibirenze ibyo twebwe dutekereza. Imana ihabwe icyubahiro. Ndanezerewe kuboneka mu iteraniro ry'abera. Shimye Imana Data wa twese yangiriye icyizere, ikangira uyu nguyu ndiwe. Imana ishimwe. Imana yampamagaye nkiri muto, narabibabwiye. Hano ntabwo ndi umushitsi, ndi umusangwa. Natangiye gukorera Imana ndi muto. Nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mfite imyaka 9. Kandi guhera ubwo natangiye gukorera Imana kugeza uyu munsi. Ndashimira Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Mwebwe mwese rero, Imana ibahe umugisha. Ariko kubw'umwihariko turashimira umushumba w'itorero wantekerejeho, akantumira, akaba mpaye ikaze. Nyakubahwa, nanjye ikaze umpaye ndari kwifurije mu bwami bwo mu ijuru. Shimi abavugabutumwa bagenzi banje babanje, Imana ibahe umugisha. Abaririmbyi nabo Imana ibahe umugisha. Kuko rero umushumba yabivuze, ntabwo ndi umushitsi hano, ndi umushitsi musangwa. Ntabwo ari ubwa mbere nje hano, ariko kandi si n'ubwa nyuma. Aba bantu ntabwo banyumvise. Ntabwo ari ubwa mbere kandi si n'ubwa nyuma. Abambonyeho bwa mbere, subwo mu iteraniro hari umuntu wabambonyeho bwa mbere, yakwihangana akazamura ikiganza. Yewe, Imana ihora ibyara. Imana itandukanye natwe. Buriya Imana impamvu itagira isoni, nta mukwe nta mukazana igira. Uzi ko mutanyumvise di, nta bakwe nta n'abakazana. Imana twese turi abana bayo, kandi nta bucura. Ihora ibyara buri munsi. Icyakora icyo nyikundira,
ngo twese turi ibinege imbere yayo. Wowe ni wowe nanjye ni njyewe. Bivuze ngo iki? Ntakagira umuntu n'umwe uguca intege. Uje urakora nk'umuntu uri kwikorera ijuru tujemo ni umuntu ku giti cye ntabwo ari ivangamutungo. Ntabwo mufashijwe. Kanga subiremo. Ijuru tujemo ni umuntu ku giti cye ntabwo ari ivangamutungo. Abanyumvise mukomere Imana amashi. Mfite intasho z'ano henshi yatandukanye. Maze iminsi ndi mwivuga butumwa murumva ko nasaraye. Ariko Imana iri muri njye ntabwo isaraye. Hanyuma maze iminsi ifite ivuga butumwa hirya no hino. Aho twagiye tunyura hose abera barabatasha. Ariko kubw'umwihariko umugabo Imana yampaye yambwiye ngo mbasuhuze. Impamvu ze rero ngo mbese hari umuntu waba mbonyeho bwa mbere ni ukugira ngo nivuge amazina. Umushumba yavuze rimwe nitwa Vestine Nyirapasika. Ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana bane. Ku izina ry'umwana nitwa Mama Baraka. Ndi umukristo mu itorero rya DPR. Ariko icyo si cyo nirata, igikuru ni Yesu wanyemeye. Amamagara arambwiye ngo dore ndagutumye ugende mu mahanga yose ubwirize ubutumwa bwiza. Korera Imana rero ntarebye ku idini. Icyo nzi cyo nuko itorero ari rimwe ni rya Kristo. Haleluya! Haleluya! Tuye hariya Karuruma mu Gatsata, aho ngaho niho tuye. Hanyuma ibindi byose Imana iduhaze ibyiza. Murambure Bibiliya. Mugihe bampaye ndagikoresha neza, turasoma mu gitabo cy'imigani. Mu gitabo cy'imigani ibice 13 umurongo wa 22. Igitabo cy'imigani ibice 13 umurongo wa 22. Hari ijambo rivuze ngo mwahageze page 625. Hari ijambo rivuze ngo umuntu mwiza asiga umwandu uzagera ku buzukuru be. Kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubikiwe abakiranutsi. Dusubiremo. Aravuze ngo umuntu mwiza asiga umwandu uzagera ku buzukuru be. Kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubikiwe abakiranutsi. Nidushaka dusome no ku murongo wa 25 aravuze ngo umukiranutsi ararya agahaga ariko inda y'umunyabyaha izasonza. Umukiranutsi ararya agahaga ariko inda y'umunyabyaha izasonza. Muraho neza. Tugiye kuganira ijambo Imana ishize ku mutima rifite insanganyamatsiko igira iti umuntu mwiza. Riroroshe cyane. Umuntu mwiza niryo tugiye kuganiraho. Buri wese muhaye ikaze mu ijambo ry'Imana vuga ngo amen. Nari mvuze ngo buri wese muhaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Iki gitabo abahanga bavuga ko cyanditswe na Salomo. Kandi uyu Salomo iyo ukurikiranye amateka ye, uyu Salomo yavutse mu buryo butemewe n'amategeko. Ariko ndashimira Imana itaturebera muri kavukire. Nta bantu banyumvise. Nari mvuze ngo turashimira Imana itaturebera muri kavukire. Burya icyo uzaba cyo kiraruta cyane aho uvuka. Iyi mana ntabwo ireba aho tuvuka, ahubwo iha agaciro ikizadukoresha. Subiza amaso inyuma ureba aho uvuka. Ariko ndashimira Imana itaturebera muri kavukire. Abumvise twafatanya kuyishimira muyizamurira amaboko nta kibazo. Iyo ukurikiranye amateka ya Salomo, uyu Salomo yavutse ku mugore witwaga Batisheba. Uyu Batisheba yari umugore w'inshoreke kwa Dawidi. Hanyuma byagenze gute? Ni amateka maremare, tarinjiramo cyane, ariko ndashaka kugira ngo
twumve neza iki ijambo ry'Imana ribivugaho. Dawidi umunsi umwe ayoboye Abisiraheli yakoze ikosa yohereza ingabo ku rugamba ngo we yisigarira mu rugo. Igihe ari kugendagenda hejuru y'inzu niko Bibiliya ivuga ngo ararunguruka abona umugore uri kwiyuhagira. Dawidi afatwa Dawidi yibwira ngo birangiriyeho kubera ko umugabo wa Batisheba witwaga Uriya nawe yari ari ku rugamba. Dawidi agira ngo birangiriyeho nyamara ntago birangiriyeho. Mu gihe gito umugore amenya ko atwite araza asanga Dawidi aramubwira atumva rero ndatwite kandi umugabo wanjye mubo wohereje ku rugamba arimo. Dawidi abwira Batisheba ngo humura turasibanganya ibimenyetso ariko ntega amatwi unyumve. Umuntu asibanganya ibimenyetso by'icyaha amaherezo akazafatwa. Ngasubiremo, umuntu asibanganya ibimenyetso by'icyaha ariko amaherezo akazafatwa. Hanyuma Dawidi akora ikosa yicisha Uriya daciye mu rugendo rurerure kuko Dawidi yatumyeho umugaba w'ingabo witwaga Yowabu aramubwira ngo ndashaka ko tuvugana, fata Uriya umushore imbere umwice. Kubera iki yavuze ngo bamushore imbere? Yabanje gutuma kuri Uriya ngo aze mu rugo. Uriya kubera ko yari ari ku rugamba kandi yarahaye agaciro urugamba yagiyeho, Dawidi yaramubwiye ngo naje kurara mu rugo Uriya arabyaga ngo yirarira hamwe n'abagaragu. Dawidi mu gitondo aramubaza ngo kutageye kuryama mu rugo. Uriya aramubwira ngo biragatsindwa ko naje kwinezeza isanduku y'Uwiteka iri ku gasozi n'ingabo z'Abisiraheli ziri ku gasozi. Dawidi ngo yakoze irindi kosa naramusindisha. Uriya nubwo asinze asinda nari kuja kwirarira ku irembo. Mu gitondo babwira Dawidi bati inzoga zose wateretse Uriya ntabwo yagiye iwe. Dawidi arongera akora ikosa ya afata urupapuro arandika n'ukuboko kwe yandikira umugaba w'ingabo aramubwira ngo Uriya akigera ku rugamba mumushore imbere ubundi mumuhane apfe. Urwandika ruha Uriya, Uriya ararujyana rugejeje ku mugaba w'ingabo. Umugaba w'ingabo akora iby'umwami yamutegetse. Ntabwo byatinze Uriya arapfa, ariko nubwo apfuye Imana ihorera abasenze, Imana ikurikirana amaraso y'abasenze ngo ntiyaceceka. Naringize ngo mbabwire ngo ibiturwanya birahari ariko ituvuganira ibirusha amaboko. Dashoboka cyane ko ubuzima bwa hano mu isi bwarangira, ariko twebwe abizera hirya y'ubu buzima dufite ubundi buzima. Ndafashijwe, byashoboka cyane ko byarangira. Mushumba hoza ari kutubwira iwacu wabwirije muri ya masengesho y'iminsi irindwi birangira tashe, ariko nubwo yatashe twebwe abizera dufite ibyiringiro ko nyuma y'ubu buzima tuzongera kuba mu bundi buzima. Mani ba yabimenye isanga umuhanuzi Natani iramubwira ngo Natani ngira kwa Dawidi tumubwire ko weretswe. Ndashimira Imana izi ko turi kuyikorera mu gihe kigoye. Tumubwire ko weretswe ahubwo umucira umugani. Natani arazinduka no kwa Dawidi baraganira, aramubwira ati nzinduwe no kugucira umugani. Dawidi ati kagira inkuru. Natani ati mu mudugudu mu gihugu
hari harimo umukire afite ibitama byinshi ariko agaturana n'umukene ufite agatama kamwe ngo buce mu gitondo umukiragira abashitsi ahatafashe mu ntamaze afata agatama k'umukene abariko yakiza abashitsi Dawidi ati ico gihugu ariko ntabwo ari ico nyoboye natareka nkubwiza ukuri ari kino gihugu nyoboye uwo muntu akwiye kwicwa kandi akicwa amaze kuriha agatama k'umukene agakubye inshirenye ye natana babonye umwanya wo guhanura korera mugenzi wo mu kiganza umumbwire ngo igihe cy'Imana kigeze nta muntu wagucecekesha natana bageye mu mwuka ati vure madonko ndibaza wivure madonko uwo mukire ni wowe Dawidi ati kwa jina na Yesu natana ati buretse gucecekesha uhangare abagore bose bo mu gihugu nabawe ariko uhangare uje kwa Uriya dahari yagiye ku rugamba ufata umugore we nurangize unicishe Uriya natana timani rababaye yicujije n'impamvu yakwimitse ngeze ahantu haryoshe havuga ngo uzirinde icyatuma Imana yicuza ngasubiremo uza uzirinde icatuma Imana yicuza akagasura dufite niyo kubabwira bugaca n'ukubera Imana mureke mbabwire iby'Imana idukorera byakagombye kutubera icitegererezo cyo kuyikorera sinzi niba mbivuze neza ntakwitagize ngo tuba bangaba turibo ntakwitagize ngo tuba bangaba turibo murokore uzirinde icyatuma Imana yicuza Natani abwira Dawidi ngo Imana iricujije yicujije impamvu yakwimitse itarebye kuri kavukira itarebye amashuri ikurutishije bakuru bawe irababaye biteye kwisubiraho Dawidi we Imana yari yaravuze ku bwami buzahori wawe mu rugo ariko hari ukundi bigenje kabiri yari yaravuze ko nta nkota izagera mu rugo rwawe ariko inkota izaje isimburana n'indi nkota bivuze ngo iyo ukoze icaha ahangiye kuhavuga birashoboka dufite umwanya muto ariko ndashaka kugira ngo unyumve buriya hari abantu usanga bari kuvuga ku bahanuzi ariko ngo runaka aramanure ngo none ntabwo byasohoye umuhanuzi ashinzwe guhanura ariko si usohoza ibyo ahanuye siko mutanyumvise de buriya icyo Imana yakubwiye kirindwa n'ico yakubujije hari abantu nka batatu banyumvise icyo Imana yakubwiye kirindwa n'icyo yakubujije hari icyaha gitera Imana kwisubiraho Imana ibwira Dawidi ngo kandi na Uriya mwana wavukiye mu byaha ntabwo azabaho kugira ngo umenye ko narakaye yewe we Dawidi ngo ararira yikubita hasi dore ko yari azi gusaba imbabazi Dawidi ari mu bami bashoboraga guca bugufi ariko akaba umunyantege nke hanyuma ngo aca bugufi ararira Natani yaraga Imana amubwira ngo genda umubwire ko mubabariye ariko ingaruka z'icaha zizamugeraho ayaya ingaruka reba hano burishobora gusambana iyo uteye umuntu wabandi nda Imani kubabarira kusambanye yo wihanye kavuga ati Imani mbabarire ariko wa mwana uvutse umuteje ibibazo kandi nawe igihe cyose uzabona wa mwana uzajya wibuka ibyaha wakoze ingaruka z'icaha Imani ibwira Dawidi ngo ingaruka z'ica uzazibona weho wabikoreye mwibanga abagore bawe ni kugasoze hanyuma Dawidi
kubera ko Batisheba Uriya yaramaze gupfa Dawidi abana na Batisheba igihe kiragera wa mwana babyaranya arapfa abahanga mu bya Bibiliya bavuga ko Dawidi yafashe n'amasengesho ngo uwo mwana adapfa ariko birangira umwana apfuye barashingura bakora ikiriyo kiriyo kirangiye Dawidi akomeza kubana na Batisheba birangira babyaranya uyu witwa Salomo nari nshaka kubabwira inkomoko ya Salomo Salomo avutse rero avuka kuri Batisheba Imana yo kabyara tiya hagacira ho Salomo avukiye ahubwi hagacira ikizamukoresha ndashimira Imana idahagacira ho twavutse ahubwi hagacira ico tuzabaco abatananiwe mwongera Imana yacu amasha Imana ikunda Salomo yirengagiza havutse raza igera kuri nata ramubwira ngo genda ubwire Dawidi ko we ntabwo akinyuba kinzu kuko amaboko yari amaraso mumbwire ko Salomo uvutse ari uzanyubakira inzu kabiri ni nawe uzamusimbura ku ngoma kandi Dawidi yagiraga abandi bana bo ku mugore w'isezerano Imana ntiyareba aho ngaho ku mugore mukuru ahubwo ireba kuri Salomo nari nkuzana ubuhanuzi buvuze ngo uko wavutse ntaco bitwaye igikuru n'ico Imana izagukoresha hanyuma Imana imaze kuvuga kuri Salomo bene se wa Salomo bari Madoniya ngo bagira umujinya cyane bashaka kuburizamo umugambi Imana ifite kuri Salomo ariko ndashimira Imana ko ibiturwanya ari ibiremwa uturwanirira n'umuremyi Adoniya ngo yateguye na kudeta ashaka n'abaramwamamaza abaga ashaka n'inyama abwira abantu ati ndashaka ko mu nyamamaza tukaburizamo iby'Imana ivuze kuri Salomo ariko kiri ubuhanuzi buvuze ngo iby'Imana yavuze biremerera iby'abantu bavuze ntabwo munyumvise we abantu bagira ibigambo Imana igira ijambo muri bimwe bituma Imana itavuga mbere ni ukugira ngo ize ije gucecekesha iby'abantu bavuze ndafashijwe ni ukuri kw'Imana urya koko wacaniwe n'Imana iranamwenyegereza haleluya iby'Imana ikora biradutangaza ntanuwabimenya uko ari kwico zinu kw'Imana ishaka aribyo nkwiriye gukora haleluya ari kwico zinu kw'Imana ishaka aribyo nkwiriye gukora nka mujyundindisha ivuga mbere irareka abantu bakavuga igahaguruka ije gutesha agaciro iby'abantu bavuze Adoniya yagiye kwiyamamaza abwira abantu ati ndashaka ko mugenda muri kuba ngo aragasingizwa umwami Adoniya ngo igihe ari kwiyamamaza umuhanuzi Natani aba yabimenye ndashimira Imana yica imigambi y'ishapura Natani azari kwiruka abwira Batisheba ati wamenye ibyabaye Batisheba ati biki Natani ati byabindi Imana yavuze Adoniya yashatse kwitambika mu mugambi w'Imana Batisheba ati none bigende bite Natani ati haracyari ubundi buryo Imana yavuze iracyari ku ngoma kandi dufite amahirwe na Dawidi ntabwo yari yapfa guhumaho yarahumye ariko ntiyari yapfa umva inama rero
ihute kwa Dawidi umubwiza ukuri umubwira uti mbwira hajya ninde uza gusimbura ku ngoma batishe bagenda yambaye udukweto twitwa abazi imana yabo ahita aririmba indirimbo ngo nutumbira Yesu Bose bazamenya bare kubugome bitabesu Atisha bagenda yambaye agatambara akavuga ngo gusenga kumukiranutse kugira umumari asenganye umwete Yesu we uzudukamambiri yari yambaye tuvuge udukamambiri yari yambaye turavuga ngo ntabwo imana ikangwa n'imitego abantu badutega no muri yo imana inyuramo no mu mitego imana inyuramo korera mugenzi wo mu kiganza umubwire ngo ntiwongere kugira ubwoba kariya kana kica inyuma mbonye inzoka nini gumaho mbonye inzoka nini yari iri kuzamuka igashaka kukarya hano mu gihorihori namwe niko muvuga ariko ngiye kubona mbona hari amaboko akomeye ari kwaka umuriro araje afata ya nzoka inzoka irajwigira mbyumva hanyuma inzoka ishatse kuruma ya maboko kabona amaboko ni ibyuma ya amaboko akamuye inzoka inzoka ishiramo umwuka mbireba intumbi y'inzoka mbona marayika ayitwikishije bya biganza irangiye mbibona imana irambwira ngo satani yaragambiriye kumubuza kwiga ariko umva uko imana ivuze iravuze ngo naye ababyeyi batize wazayiga ntabwo nzi ngo bampaye igihe kingana gite ni gucungana nuko baragira guca none undi bandenganya kuko nabo ntabwo bigeze banyongorera ngo ni none mupfa kuba muri gufashwa gusa aho gutinda mu bitaro tuzatinda mu nzu y'Imana ari umuririmbyi yarutse kuririmba ngo narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo nze mu nzu tuhagera turushe tukaruhuka tuhagera nta mazina tugira tukagira amazina Yesu we tuhagera turindushi tuka dodrene tukabonera amahoro haleluya Batisheba rero arirukanka ageze kwa Dawidi ngo yikubita hasi baramuramye aramuramya Dawidi atuboninde Batisheba ati ni njewe Dawidi ati kaze neza nubwo ntari kukureba Dawidi atuje kugira ute Batisheba ati ndashaka kugira ngo ukure Abisiraheli mu rungabanga bukani nanjye mve mu rujijo hajya ninde uzagusimbura Dawidi ati navuze ko ari umuhungu wawe Salomo ngo igihe bakivugana na Natani nk'umuhanuzi umuhanuzi mwiza aba hafi yabo yahanuriye muranyumvise aba hafi yabo yahanuriye burya iby'Imana dukwiye kuba hafi yabyo ko Satani ni umwanzi w'ibyiza hanyuma Natani nawe ngo abaraje Dawidi akivugana na Batisheba ngo bumva urugiro ruri kubise Dawidi atuwo kandi sinini bati ni Natani Dawidi ati mbe Natani nawe uraje Natani atabisiraheli bose baguteze amaso barashaka kugira ngo babwize ukuri bari kumbaza ngo ajya niyo yavuze ngo umusi kuri kanyarira ngo niyo yabivuze nanjye nkababwira ko ariyo yavuganye nanjye noneho urabivuga hiki Dawidi ati ni ukuri iby'Imana yavuze nanjye mbishinzeho agati Salomo niwe uzasimbura ni nawe uzubakira Uwiteka inzu Dawidi atahubwa kugira ngo mumenye ko iby'Imana yavuze nanjye nkomeje kubihagararaho munshakira umutambyi winjira umuhanuzi munshakira umutambyi ubundi mufata ihembe muje kunyimikira Salomo ngihumeka ntabwo byabagaho ariko kubera ko Adoniya ashoye intambara bitumye Salomo yimikwa mbere y'igihe urusaku rw'abakuvuga ni ifirimbi itera imana gukora no mu gihe kitari cyo gukora uziko mutanyumvise di urusaku rw'abakuvuga
ni filimbi itera imana gukora no muge Yesu we katugasubiremo uzi ko ari filimbi iyo bakuvuze batuma imana ihaguruka no muge kitari cyo guhaguruka uwitwa Hamani gusongora igiti kwe nibyo byatumye Mordekayi ava ku irembo igihe kitari cyakageze mu yandi magambo tuzababazwe n'uko abantu bakuvuga ayo magambo bavuga aragenda akagera mu gutwi kw'Imana bigatuma Imana ihaguruka muvuge ngo amen bafashe Salomo igihe kitaragera Dawidi atari yapfa bamujana hitwa igihoni muje musoma bibira niba ari igitabo kiryoshe ni bibiriye bamujyana hitwa igihoni ngo bahamugeze bahita bamwimika bakimwimika bibira bwa ngo isi yose yarasandaye abantu bose bivuka mu matwi bati ni biki bibaye kandi batireka twumve neza ngo haza umuntu ari kwirukanga ati mwebwe ntabwo mwamenye ibyabaye mwahereye mu kurya inyama kuko Adoniya ngo ari yatekesheje inyama izokeje unavuga ati ahubwo izo nyama muzireke zitabakoraho kuko umwami yamaze kuboneka kandi bati byagenze gute umuntu ati njyewe mfite amakuru afatika bavuye kwimika Salomo niba hari umuntu wasebye na Adoniya akira ubuhanuzi buvuze ngo Imana ico yavuze igihagaze yo kugeza ubwo igishiriye mu bikorwa Salomo rero uyu nguyu tugiye kuganiraho amaze kubona ibibaye ngo yahisa bihagaciro Imana irashaka ko abantu bahagaciro ibyo yabakoreye aravuga ngo nshingiye ko nimitswe ibindwanya bigihari ariko Imana ikabitesha agaciro kwiye kuja kuyitambira ibitambo ngo azamukane ibitambo igihumbi abaje gusenga haleluya haleluya uje urazana igitambo tuzemere kuza mu nzu y'Imana nta kintu ufite birashoboka ko amafaranga utayabyukanye ujura urakora no kukibiriti waguze uzane mu nzu y'Imana Salomo ngo azamukana ibitambo igihumbi ngo ageze ku kanunga karututundi Imana ishimwe ubanza munaniwe yabaye mutananiwe mba mbabwi ibintu bine byatumye azamuka ku kanunga mbivuge icambere tabwo yari yujuje imyaka yo kuba umwami yarakira umwana muto aravuga ngo ilehos konen ingiriye icizere kwiye kujya kuyisaba imbaraga kuko ntihamagara abakomeye ahubwo ikomeza uwo yahamagaye icya kabiri yari yaravutse mu buryo butemewe n'amategeko aravuga ngo kavukire yanjye ntabwo yakagombye kunyemerera ariko ikuraho karande igashigikira ico izankoresha kanje kuyitambira ibitambo ngiye kuyitereta babwire cha gatatu Helai yaragiye gusimbura umunyembaraga aravuga ati ndabizi papa niwe washkwanyaguye intare kabiri yishe gihangange cyitwa Goliyati nubwo Goliyati yapfuye hari banyirasenge wa Goliyati nabase wabona ba onkre nabatantine nabashangazi nubwo yawe yapfuye abo bene wabo baracahari abatangira amasezerano yabera abarwanya basenga baracariho kwiye kuja gusaba imbaraga kugira ngo yashoboje papa gushwanyagura intare iyamushoboje kwica Goliyati sahura ataramushura nange mpi imbaraga ubu wehe uri kumva udakwiye kuzamuka ku kanunga mbabwire cya kane ubwo murangurira ibombo ryo kugati muramutse mutararigura ntabwo nakivuga muri kumpenda henda kane icya kane yaragiye gusimbura umuntu wakunzwe n'Imana cyane muribuka ko Imana yabwiye Dawidi ngo mbonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye
uwo muntu kumusimbura biroroshe ariko yuzamutse ku kanonga ukora ibiruta ibyo yakoze ugakundwa n'Imana kuruta uko yamukunze ko ku mana twese turi ibinege muba mukomeye Imana masha ababyeyi mbese bayivugiriza impundu murarushe muracyafashwa noneho rero ageze ku kanunga ngo afatwa n'ibitotsi arasinzira ariko Imana yahaye agaciro buryo kiyazamutse niba hari umuntu Imana ikunda n'umuntu ufata ineza y'Imana akayubahisha Imana n'umuntu uhora uzirikana iby'Imana yakoze ubundi kugira ngo ukomerere muri uyu murimo shuti yanjye ndeba hano wowe wacitse ingoyi za Satani ukaza mu nzu y'Imana kugira ngo uzakomerere muri iyi nzu y'Imana ukwiye guhora uhagacira iby'Imana yakoze ugasuzugura iby'itari yakora Satani yakubwira turi kubona utakiri mu ikode ugahita umugura uti ceceka ubusinkirara mu kiraro amina ugahita umwereka icyo Imana yakoze ubundi by'Imana yakoze nibyo bitwereka ko nibindi zabikora yakubwira ati ariko wowe uri kubona hari akazi ufite umubwira uti ceceka n'ubundi navutse udahari si wowe wahaye mama kunkwita muraho muraho neza hanyuma Imana inezezwa nuko Salomo ahaye agaciro ibyikoze iravuga ngo sindatuma marayika ngeze ahantu haryoshe ushaka wanyumva iyo ukoze ikintu kigakora Imana ku mutima ntabwo ituma ba marayika iriyizira aba bantu ko bananiwe ndabagira nte mureke dukore ikintu kizatuma kiratuma Imana ariyo yiyizira kuko Daniel aherutse gusenga marayika azanye ibisubizo Apollo wona mutangirira mu nzira tugiye gusenga ku buryo Imana yiyizira akaba ari yivugana ubundi mwijuru habaye ibyiciro bitatu by'abamarayika iciciro cya mbere nabitwa ba Rafael bashinzwe kurinda bera haleluya haleluya subwa ko wakandike ko nawe uzakabwira abandi abitwa ba Rafael abashinzwe kurinda bera niyo mpamvu urara mu nzu Marie Jose irimo Marie Jose ntiyibeshe ngo ije mu kanwa Rafael ayireba n'abati wibeshe yasinzira ariko twe turi maso noneho rero hari n'aba Mikayire Mikayire ba Mikayire bashinzwe kentozi ne dentizeni kurwana Mikayire we iyo byakomeye azana n'ubuhiri akavuga ati n'umuntu arahagwa ariko nyirapasi karokoke haleluya haleluya yimanukije araza gagara ati no wibeshe harameneka andi maraso ariko amaraso y'uwasenze ntacu hari n'abandi bitwa ba Gaburiyeli bashinzwe kutuzanira ubutumwa umva uko witeka avuze niwe wa wundi wasanze Mariya ati ugiye gusama haleluya muvuge ngo amen naringize ngo mbabwire ngo dukiranuke kugera ku rwego Imana ariyo iza idatumye ba marayika muvuge ngo amen Imana irazibonekera Salomo mu nzozi iramubwira ngo Salomo we ndi uwiteka haleluya nsabica ushaka Salomo ati ngize amahirwe niweho wiyiziye marayika nari gutinya kumubwira ibiremereye reka ngo usabe ica ingenzi nugira amahirwe Imana ikazi kavugana nawe uje usabe ica ingenzi dufite abantu basaba ibitagira umumaro ugasanga umuntu azamutse ku musozi ngo agiye guhirika umushumba nyumvirara
akazamura urubuye banamuhiritse namuhiritse uje urasaba ibyakugirira umumaro nyiramodoka nduza ngo ndayitwitse ubu koko n'ibibazo ufite urabona imodoka kuyitwika aricyo cyihutirwa ntabwo bazongera kuntumira Salomo aravuga ngo ngize amahirwe ifite ubuzima bwa none ikagira n'ubwero ivuye mu byicaro iraza aka kanya ni Imana muri kuvugana reka kureba nyirapasika rebi yatumye nyirapasika ihagaze muri nyirapasika usaba icingenzi ureke gusaba ibitagira umumaro usaba icingenzi Salomo aravuga tumva nsabye amafaranga yarangira ahubwo ngiye gusaba ikitaba mu iduka uwite kwisabiye ubwenge ngo Imana iranezerwe ravuga ngo Saro yabaye abantu bose bameze nkawe umaze iminsi ku rugamba doni ari kugutesha umutwe wari gusaba ko abanzi bawe bapfa ari kugiza ubwenge Adoniya yapfa akavuka unda Adoniya usabye icingenzi kubera kusabye ubwenge nguhaye nibyo tansabye imumara impungenge iramubwira ngo kandi mubakubanjirije ntiwari uri guterwa ubwoba nasko undi ati nibyo papa wawe Dawidi ntiyarari kugutera ubwo mubakubanjirije no mubazagukurikira ntawe uzahwana na abahanga bavuga ko nta mwami wigeze ubaho nta n'uzabaho uzabaho nka Salomo ni nacyo cyatumye yaragize abagore igihumbi n'umwe Imana aramubwiye ngo need to thanks ndabiguhaye muraho ubu bwenge yasabye rero nibwo yanakoresheje yandika iki gitabo cy'imigani aha twasomye yaranditse ngo umuntu mwiza asiga umwandu uzagera kubuzukuru be umuntu mwiza umuntu mwiza nyemerera unyumve kuba umuntu mwiza ni inyungu zawe ni uguhinga mu kwawe umuntu uhinga mu kwe ntasigana umuntu uhinga mu kwe ntasiba tiyisondeka kubera iki abazi ko ari uri kwikorera Salomo arandika ngo umuntu mwiza siga umwana uzagera ku buzukuru iyo ubaye mwiza ni inyungu zawe no ku muryango wawe uzarebe muri karitsiye aho utuye umukecuru w'umurozi umwuzukuru we yatambutse aravuga ati arani ka kuzukuru kacagi kecuru ariko umwana w'inyangamugayo yatambutse aravuga ati dore disi ari kureba neza na se yari inyangamugayo ise yari imfura ikarabye yarwanaga urugamba mu itorero nta ntambara yazanaga ibikomeye byarazaga akabihungira kure amatiku yazaga akavuga ati njye ndi umukristo nzahora ndiwe umuntu mwiza korera mu kiganza mugenzi wamubwire ngo umubare w'ibanga ni ukuba umuntu mwiza uzasiga umwandu uzagera ku buzukuru haleluya abuzukuru bawe bazabaho neza kubera ko wabaye umuntu mwiza ndabizi ko ibihindanya abantu duturanye nabyo ibitwicira ubuhamya birarekereje ariko Jehova yararimbye ngo turwane tujye imbere ingororano zirahari umuntu mwiza abari gutinda ikiraro cy'ubuzima bwiza bw'abana be nabuzukuru nabuzukuruzi urugero rwa hafi uwitwa Obadiya igihe umwami Ahabu yarari kwica abahanuzi Obadiya yarabafashe ubundi Obadiya birasobanura ngo ni umugaragu Obadiya yari umugaragu wa Ahabu arahaguruka muri uwo muriro kakundi mushumba atubwiye mugiye kibi kigoranye ibigirwa mana biri gutanga imvura
biri gutanga izuba Obadi arahaguruka afata kumushahara we aragenda gaburira abahanuzi gekiragera umushahara urashira aja gufata ibyiwe mu rugo gekiragera birashira biri mu gitabo cya kabiri cy'abami ibice bine igekiragera ibyiwe bishize aragenda arikopesha afata madeni igekiragera Obadi yarapfa abishuza baraza bashaka gutwara abana be twasomye ngo umuntu mwiza siga umwandu haleluya gerageza kuba umuntu mwiza ubwiza saha mu maso ubwiza ni ugukora ibyananiye abandi gukiranukiraho ibyaha biri lelo blaze ibitakureba ukareba uruhande kinjira mu bikureba ukabicitegererezo abantu bose bakagutangaho urugero rwiza Mani shimwe Obadiya atakiriho abishuza baje baravuga ngo barashaka gutwara abana be umugore aravuga ati no bati turashaka kubatwara kandi bakaja kubimbata umugore atabana b'umugabo wakoreye imana umugore abasimbuke hano twasomye ati umuntu mwiza siga umwandu uzagera kubuzukuru umugore ati bwo bigera kubuzukuru byageze no kubana umugore ati mube mwitonze aba bana ntimurabatwara batizana amafaranga umugore ati ntayo mfite ariko imana yishurira abapfakazi irahari batumva mbese umugore ati muwe muretse nje kuyireba bati uraje kwireba sura tege indege kugeza mu ijuri baho umugore ati imana ikorera mu bantu bayo kwisi niyo mpamvu nababwiye ngo ntubone nyira pasika ubone imana iri muri nyira pasika umuntu wese uguhagaze imbere uzamuha agaciro imana yacu ntabwo iba ahantu ahubwo iba mu bantu haleluya Mugora aragenda sanga Elisa aramubwira ati umugabo wanjye uziko yakoreye imana niryo jambo yabanje none umwishuza araje arashaka gutwara abana ngo abagire imbata Elisa ati byo ntibyabaho mu rugo mufite iki umugore ati nutuvuta wigira ngo ni ibintu byinshi Elisa ati kuba umugabo yarakoze neza birahagije Fata ya mafuta utira ibintu mu baturanye mugore aragenda atira mu baturanye bibiri vuze iki ngo asuka ya mafuta amavuta araza ibintu biruzura uyu mugore abwira abana ati musigare muri gucunga amavuta haleluya aya mavuta abonetse twari dusebye musigare muri kuyacunga nje kureba umukozi w'Imana ngo aragenda abwira Elisa ati amavuta byemeye ibintu byuzuye Elisa ati genda ugurishe wishura umwenda asigaye agutunge wowe n'abana bawe abahanga bavuga ko abakire bari ku isi bafite inganda z'amavuta bakomoka kuri Obadiya kubera iki yakoze neza kiriho asiga umwandu mwiza umwandu w'umukiranutsi ugera ku bana be n'abuzukuru be haranira kuba umuntu mwiza biravuze ngo ubutunzi bw'abanyabyaha bubiki umukiranutsi muvuge ngo amena muvuge ngo amena Ku isi nta butaka butagira nyirabwo. Noneho muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda nta butaka butagira icyangombwa. Kandi icyangombwa gihari kiba gifite uwo cyabaruweho. Ariko ndagira ngo ngutangarize iri jambo rivuze ngo iyo ukiranukurira mu biganza byakwimye. Ntabwo aba bantu banyumvise. Iyo ukiranuka utura mu itongo ry'umwanzi. Iyo ukiranuka uriraho bavuze kuzicirwa n'inzara mani igira indangagaciro nyinshi ariko reka mvuge eshatu dusenge iya mbere imana irarema ica kabiri imana iranyaga wese aho dutuye hari hatuye abandi aho utuye nawe uzahava hatura abandi Icya gatatu Imana irategeka muvuge ngo amen muvuge ngo amen inda y'umukiranutsi zahora ihazi ariko iyo umunyabyaha izahora ishonje kuza ni ijambo rivuze ngo kuba umuntu mwiza n'igihe utakiriho imirimo yawe izaba ingaruka nziza kuba gukomokaho mwakire neza ijambo ry'Imana ikumva twahaguruka tukabwira imana ngo dushoboze kuba abantu beza
aho utuye barashaka gusobanukirwa kusenga aho wirirwa imodoka twirirwamo ku bigo by'amashuri tuge kubwira Imana ngo mana tumenye ko umuntu mwiza ari usiga umwandu kandi twese dufite icifuzo cyo gusiga umwandu uzagera ku buzukuru n'uguhinga mu kwawe n'ukwikorera kuba umuntu mwiza nyakubahwa mushumba nyemerera nguhanurire guhanurira abashumba ntibiba byoroshe ariko ngiye kubona mbona Edetris Neolev marayika gufasha ukuboko agutambagiza ahantu hanini cyane ntabwo ari mwijuru ni mwisi arakubwira ngo aho ushaka gutura niho nguhaye mani gutuje muri karitsiye z'abakire kambivuge nemye muri karitsiye z'abakire kabiri uri kurizwa n'umurimo ari kumva ko Imana imbwiye mbonye marayika jano ahinduka nk'ikizu aba bose nabandi bose bamusimbukira ku mugongo yabatwaye na urimo yabatwaye abatereka ahantu heza numva ijwi rimbwiye ngo mbahaye ahandi hantu ho gusengera ibyo byo bikoretse vuba ikindi imodo kugendamo Imana irayanze bonye imodoka nziza ifite ibirahuri bya fime uburyo bayi bari kureba bari kugira nka guca ngo barebe umuntu urimo Imana irambiye ngo ni igihembo muhaye sitolem ikindi mbonye abatera nkunga benshi baraza numvise hari umuntu wahanuriye ngo imyuga ngo ibiki ariko nabonye abo batera nkunga bari gushakisha abantu bwati wowe ndebera umu abantu bafite iki kibazo bafite iki niki yeko na mbona bazanya amamashini mbona bazanya imyenda ikiruta ibindi nuko mbonye bahubatse urusengero runini cyane babateye inkunga Imana irambwira ngo niyo yaguhamagaye abibaza ku muhamagaro wawe bo naringiye kuvuga ngo bazarinda bava mu isi batarawusobanukirwa kuko ko Imana yaguhamagaye abishize mu ibanga twice nen Imana irambwiye rero ngo ntabwo ihamagara abakomeye ikomeza umuntu yahamagaye ikubereye amaboko ibyo udashoboye gukora yo izanywe no kubikora hanyuma badukurikira ku ikoranabuhanga mbonye babaye benshi kuruta abadukurikira ibyuma mbona nabyo bibaye byinshi numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana izanye korari ikomeye aha hantu izanye umubare w'abakristo benshi timwumve mvuze ngo aha hantu ngo mwibwire ngo naha umugisha umuntu arawugendana ntabwo umugisha uba ahantu umuntu wuzuyemo umugisha niyageze ku gasi habone ku butaka abantu mwese muri mwiriteraniro Imana irambiye ngo mutege ibiganza guca ntuzamura ahubwo utege guca Imana ishize mu biganza igikwiriye ikinejeje duhaye imbaraga zishobora kunesha ibyaha mbonye umubatizo mbona abantu bari kubatizwa Imana irambwira ngo ni agakiza gafite imbaraga izanye mu bantu bayo umuyaga w'ishuheri irawuturinze buri wese ku giti cye yumve ko Imana imurinze umuyaga anyuma ibyifuzo buri wese yazanye mbonye marayika ari kuvivura mbonye marayika kandi afashe igitambaro ahanagura abantu amarira hari n'icyo yagiye arambika ku mutima kabona ari gukamura ibikomere numva ijwi rambwiye ngo abari muri twe bakomeretse nibahumura Imana izanywe no kubomora dukomeze kugira ibiganza guke tugiye gusenga ngo mana udushoboze gukomeza kuba abantu beza
umuvuga butumwa mwiza asiga umwandu bana be baratambuka bati dore ni umwana wa wa mukozi w'Imana aho utuye aho uvuka haranira kuba umuntu mwiza azasiga umwandu uzagera kubuzukuru umuntu uhinga mukwe yirinda gusiba kugira ngo ataba ari kwihima Imana ibafashe turagushimiye Imana uvuganye natwe ijambo riryoshe rivuze ngo umuntu mwiza asiga umwandu turafashijwe turafashijwe udushoboze kuba abantu beza twagiye duhura n'ibidukomeretsa bigatuma abantu batubona uko tutari ariko kuko ari wowe Mana waduhamagaye udushire mu ishusho nziza izatuma dusiga umwandu tugukomeye mu mashi